ngo twaje mwivuga butumwa ngo twaje muri cahuti ngo bije yacu ngo uyu mwaka ngo ngo kuzazana abantu ngo kuri Yesu ngizana na miliyoni rero ngo ntandi hano ngo heza wo gushora ngo ni gushora mu bwami bw'Imana ukanje gufata amafaranga yawe ukayashora mu bintu byande bigiye kurusha kugira abantu he ikuzimu ukwese ravuze ngo birirwa bazera mu misozi kugira ngo bahindure umuntu ku yuboka idini ryabo mujyari yobotse arusha ku mwana w'igihe n'umu ishure byiri bivuze ngo hari ibintu muri kushyira mu buzima bwanyu muri gutangamo umutunzi bwanyu kandi atari ubutumwa bwiza mwicare bayobozi b'amadini mu Rwanda mwicare mw'abakristo mwe mujye inama n'abayobozi b'amadini muvuga guse turi kuvuga ubutumwa bwiza ese twaravutse basuje nshuti bavandimwe mudukunda mukunze amasomo ijambo ry'ubutumwa bwiza Imana duhaye aho muri hose twizere ko mumeze neza kandi muri kurabagirana kurabagirana niyo ntero niyo nyikirizo ku banyamuryango bose barabagirana Family TV kandi twizera ko mu misiri imbere abanyarwanda abanyafurika isi yose iyo ngiza bindirimbo kaba intero kaba inyikirizo ku bantu bose bitirirwa Kristo aho bari ariko ndeka kuvuga mwitirirwa aho babyawe nawe rero tumeze neza namwe twizere ko nyine mumeze neza muri kurabagirana na Pastor François sinzi ko nako bimeze oya niko bimeze urabona ko n'ikirere kimeze neza kirashaka gutonyanza imvura kandi biragenda neza ya ubuntu bw'Imana rero bukomeze bukorera abantu bose amen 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 munsi reka tuganire ku isomo mu byukuri buri wese yakamenye ubusobanuro bwaryo cyitwa ngo ubutumwa bwiza ni iki wamugane hano hanze usanga nyine turi twese turi mu nkundura turi mu rugamba bwo kuvuga ngo turi mu butumwa bwiza ndi mu butumwa bwiza ura nawe ibyo ari kuvuga no ubutumwa bwiza n'uriya no ubutumwa bwiza kandi abantu bashobora kuba bibeshya batari mu butumwa bwiza mu byukuri buriya turaza kubirebaho hari igihe umuntu urugero aba ari guhugura wubatse ingo umuntu akaba ari guhugura ibyo kwitanga kugira ngo ndese muri mukorwe runaka umuntu akaba ari guhugura abantu uburyo wenda se bagomba kwitwara neza muri ubuzima uburyo umuntu agomba kuba umumaro mu muryango we ugomba kuba umumaro mu gihugu ugomba kuba umumaro mu itorero cyangwa se yewe ugomba kuba umumaro nyine mu bwami bw'Imana none ugasanga ibyo ngibyo abantu babyitanya n'iki n'ubutumwa bwiza rimwe na rimwe hari n'igihe usanga rero noneho abantu bari kuruha abantu murarimbutse mwiyeze mwiyeze mukiranuke musenge mubatizwe ibintu byinshi cyane ugasanga bifuru biri mu kavuyo ngira ngo buriya impamvu isi iri mu kaga impamvu isi iri mu kaga kandi yuzuyemo amadini nuko abantu bitirirwa ngo bavuge ubutumwa bwiza mu byukuri ntabwo ari bwo ubutumwa bwiza bwahawe ubundi busobanuro mbo nyine byitwa ubutumwa bwiza ariko hari ikindi kintu dukunze gusobanura tuzagoma kuvuga buri munsi cyitwa satani nacyo gifite ubutumwa bwacyo ubutumwa bwacyo no ubera kabutindi bwo buratandukanye ubundi nyine nibyo tujye kubereka ubundi ubutumwa bwiza icyitwa ubutumwa bwiza ni bumwe ntabwo buhinduka buri nike burihariye ntibuhindagurika ku isi yose umunyarwanda uvuga ubutumwa bwiza umukongomani uvuga ubutumwa bwiza umurundi uvuga ubutumwa bwiza umunyamerika uvuga ubutumwa bwiza umushinga uvuga ubutumwa bwiza ntuza iba ari imwe standard iba ari imwe ntabwo ubutumwa bwiza buhinduka ngo kubera umuco ngo kubera ikindi ubutumwa bwiza ni inifomu ku isi hose niho bavugira ngo hariho kwizera kumwe kuriya kwizera kumwe bavuga rero ni ukwizera k'ubutumwa bwiza rero ubutumwa bundi rero hari icyo birayita ngo ubundi butumwa biboneka mu bagalatiya igice cya mbere umurongo wa gatandatu gutyo kurimanuka hasi Paul yamuvuga ngo umuntu azabwira ubundi butumwa butari ubutumwa bwiza twe tubabwira bwa Kristo ibyo si ubundi butumwa abo ngo ni ikindi noneho abakweno ba kabiri 11 umurongo wa kane gutyo bavuga ko Imana y'iki gihe
yigira Yesu wundi ikabifite nundi mwuka no ikabifite nubundi butumwa rero ibyo bintu byitwa ubundi butumwa abantu barabigotomeye akagarisi ifite impamvu mbona isidatunganirwa impamvu mbona madini adatunganiwe impamvu mbona madini ari mu mwijima nuko yubakiye kuri cyo kintu kitwa ubundi butumwa ubundi butumwa agicuwari ubutumwa bwiza n'ikintu gikomeye cyane kuko ibindi byose byakabaye byubakiye ku bundi butumwa ese ubutumwa bwiza ni iki mu byukuri hari cyo buze aho ngaho ko abantu bigisha ibintu byo kongo imibereho myiza mu ngo n'ikintu iki kandi ibyo ngibyo na leta zifite ama service akora ibyo ngibyo yes rero anindi miryango za organization zitandukanye zibikorwa byo kugira neza bya kuko bibaye ubutumwa bwiza none ubwo na leta n'iyo miryango yabivuga ubutumwa bwiza yavuga ubutumwa bwiza rero abaha abantu basobanukirwe bamenye ubutumwa bwiza cyaricyo ubundi wende se twikitushaka kuvuga no ubutumwa bwiza bw'agakiza bw'agakiza no ubutumwa bwiza bw'agakiza wa mugani leta yetishuko kuko bati hari inkuru nziza rero hari ubutumwa bwiza nabi wa mugani ikavuga ati agace hari yakari gashonje tukazana ibiryo ne abantu bari bubakitse bari batumanegeka tuvubakira amazu meza ibyo ngibyo nabyo ni ubutumwa bwiza buje gukemura ikibazo runaka muri bakeneye inkuru nziza bakunze kwibwa mu zindi n'imengo ni good news cyangwa se amakuru meza sibyo cyangwa se hari cyorezo none urukingo rwabonetse nabyo buje ni inkuru nziza hari gihe malaria yarimburaga isi mu buryo bukomeye cyane ariko umuti wari waje kuboneka ni inkuru nziza yarije mu gikuru yarije kurengera imibiri ariko kwe tuve mwisi nkuko rwivuze tuze muri angere yitwa rero ngo ubutumwa bwiza ngo bw'Imana ha yego ari nabyo nyine bibyara abo bavuga ngo bavuga butumwa abavuga butumwa akabonekamo n'izindi nshingano bavandimwe hari ibintu bigomba kubakiriya bigasobanuka neza ukajya umenya ngo umuntu ari kuvuga ubutumwa bwiza cyangwa se ari kuvuga ubundi butumwa cyangwa se ari gukoreshwa n'indi Imana kuko twababwiye ngo ibintu umuntu yigisha nibyo birangiye birarufatiro rw'ibindi byose message yibonetse niyo yubaka amadini niyo yubaka insengero niyo yubaka abantu bagabwa amatitre ukitwa nyine bishop w'ubwo butumwa ukaba potre w'ubwo butumwa ukaba muririmbyi w'ubwo butumwa ukamuhanza ubwo butumwa rero ugomba guceka ingane z'ukareba nimba ubwo butumwa witirirwa ubwo butumwa bwakwambitse inshingano ubwo butumwa butuma uzaseruka imbere y'Imana ukajya mu ijuru cy'ugacirwa kwiteka ese ubwo butumwa kuko ni ubutumwa bwiza dero imyaka ishize ari myinshi turindagira twitiranye ibintu satana aduprofita adukubita kuko iyo ufite ubutumwa butari bwo kandi ugite ubutumwa bwiza muravangirwa umwuka bakoresha mu buhanuzi uro satani muri make ubuzima bwose n'ubuzima bwa mucanganye ko buravangirwa nabyo ndi kuvuga niko kajagari mubona kamadini ariko kibazo ni message bafite bashingiyeho ibabyara nyine kuko ubutumwa bwiza nibwo bubyara ibyo byose nibwo bubyara abo bose rero ubutumwa bwiza mu by'ukuri ni iki dusomere abaroma rimwe umurongo wa 16 na 17 abaroma rimwe umurongo wa 16 na 17 aravuga ngo erega ubutumwa bwiza nibwo nkoze isoni kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa uhereye ku muyuda ukageza ku mugiriki 17 kuko muri bwo ari namo gukiranuka kuva ku Mana guhishurirwa guheshwa no kwizera kugakomezwa nako nkuko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera yego ubutumwa bwiza mbere na mbere ni imbaraga y'Imana utagira ngo ubutumwa bwiza ni ikintu cyoroshye ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana iyi ni definition ya bibiliya ubutumwa bwiza mbere na mbere ni imbaraga y'Imana urebye abantu ariko ahita bati ya ni imbaraga y'Imana kuko nanjye nyine ati izo mbaraga niyo yankuye mu kabari inzara mu rusengero baravuga ngo ni imbaraga y'Imana ihesha uwize wese gukizwa gukizwa ni iki rero iri jambo gukizwa ni ryo riri bubisobanure neza ya ni ryo riri bubisobanure neza ubutumwa bwiza ni imbaraga y'Imana ishwize wese gukizwa ubundi munakijijwe abakijijwe iki iyo ukijijwe icyo cyambere ukizwa ukurwaho urubanza rwo kurimbuka sibyo kuko uhishurirwa yuko Yesu Kristo yageze gute
yafashe urubanza rwawe akakugira gihe nomu umuntu ukijijwe guhera uwo mwanya iteka aririmba yuko afite ijuru yego yuko afite ubugingo buhoraho iyo wakijijwe uririmba yuko ufite udashobora kuzarimbuka yuko ufite ubugingo buhoraho ndetse ubugingo bwawe bukaba wihishanywe na Kristo mu mana ukurwa muri rwa rusange rw'abanyedini birirwa basabwiriza ubugingo buhoraho birirwa bavuga ngo bazarimbuka birirwa bavuga ngo bafite za karande n'iki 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 ako kajagari kose utuka kukurwamo ukitwa umwana w'Imana sibyo ubyawe n'Imana umwana w'Imana bivuga umuntu wavuye mu bise by'Imana wavuye muri nyine ubyawe n'ijambo nibyo Petero yavuze rimwe 23 ngo mwavutswa kabiri mutabya n'imbutibora mubya n'imbutitabora irambutitabora ni ADN y'Imana iba yakubyaye ufite ubuzima na kamere by'Imana none yo vutswa kabiri rero bambe iyo wahuni ubutumwa bwiza wa ubutumwa bwiza nibyo tujye kureba uhabwa gukiranuka kw'Imana rero iyo mbaraga y'Imana ubwo butumwa izo mbaraga iyo mbaraga y'Imana ihesha uwizera wese wa umuyisilamu wa umuhindu waba umunyedini warindagiye mu murongo wa Gikristo iyo na gospel ubutumwa bwiza byo gute urakizwa kandi burundu ubu ifara y'umunakijijwe abakijwe burundu ni burundu kandi ni rimwe ntago umuntu ahora akizwa kandi ndirimbo nyine urumva abantu bagiye barimba za ndirimbo bahimba indirimbo z'idini cya gitabo cy'indirimbo bari mu ndirimbo z'abantu bari bafite umwuka wera bari barakiye ubutumwa bwiza kuko ni igitabo cyakusanijwe harimo n'iz'abanyedini bagiye bongeramo ngo mpisemo ngo guhora nkizwa ira ndirimbo ya satani ntibakaririmbe ngo mpisemo guhora nkizwa gukizwa ni rimwe ukizwa ubwami bwa satani ukaza mu bwami bw'umucyo uvanwa mu mubare w'abarimbuka ukaza mu mubare w'abatajwe uva mu mubare w'abantu bafite umwuka wa satani tuza kureba ukaza ukakira umwuka wera uva mu mubare w'abantu bo muri Adamu wa mbere ukaza mu mubare w'abantu bo muri Adamu wa kabiri muri Kristo Yesu bafite ubuzima na kamere by'Imana nibyo bita gukizwa hanyuma hari intoze hari ijambo uvuze ko gukizwa ari ukubabarirwa ibyaha bya abantu batagira ngo ni ibintu kwihimbiye hari ijambo riri muri Bibiliya ribivuga muri Luka 1:77 ngo no kumenyesha abantu be iby'agakiza ko ari ukubabarirwa ibyaha byabo ya agakiza ni ukubabarirwa ibyaha kandi abaheburayo 9:22 aba ngo amasta minutes ntiyaba ukubabarirwa ibyaha Yesu rero yaje amena amaraso abahe bari 10:10 aba ngo yamenye amaraso rimwe bihagije iteka ryose ubwo rero ubwo yamenaga amaraso iteka ryose yaratanze agakiza agakiza nuko ari kubya make twari abari ubwo amaraso yamenetse none igisiga n'iki nuko kwakira agakiza nuko kwakira agakiza rero nuko kwakira izo mbabazi ziteka aho ngaho kwakira izo mbabazi rero bituka kujya uba wabwirijwe iki ubutumwa bwiza nibyo turi kuvuga hano umva ikintu ubukora ngo niyo mbaraga y'Imana hese uhesha uwizera wese gukizwa uhereye ku muyuda kugeza ku mugira iki ngo muri bwo rero nimo gukiranuka kuva ku Mana wishuka bavandimwe ubutumwa bwiza muri bwo nimo gukiranuka kuva ku Mana wishuka iyo utahishuriwe muri make ubutumwa bwiza buhishura gukiranuka kwavuye ku Mana uheshwa no kwizera uku gukiranuka rero bavandimwe nibyo twavuze tugitangira kugukiranuka kwatangiye ku Imana kwatangiye kwerekanwa uhereye na kera kose na cyagiye burya umuntu wacu wa mbere Adamu acumura hari itungo ryapfuye bisome mu itangiriro ibice bitatu hari itungo ryapfuye cyagiye kuko Imana ifata ngo mwambaro uhikaho mwambika hari amaso yamaze kumeneka yitungo uriya mwambaro rero w'uruhu yambitswe ni ugukiranuka ku Imana uriya mwambaro yambitswe mwibwe ko yawambitse amaze kugira gute amaze kwiremera ubushwambagara bwiwe amaze kwemera ibicocuro agira ngo hari birambika isoni z'ubwambure bwe ariko byari byagaragaye ko bitashobora kumwambika hari byabaca kuko Imana ubwo yazaga n'ubundi bya bicocuro byose byahindutse ubusa aravuga ngo numvise imindi yawe ntinyishwa nuko nuzu namba ubusa ndihisha kandi iriya niyo shusho irani yo shusho y'abantu bose birirwa baririmba ngo barakijijwe tuzajya mu ijuru kuruka imabaro Yesu azaza icyama ngo aze kandi iyo myiteguro yose yuko azaza nkuko Adamu yagiye hari akiherera ngo ari kwitegura ngo Imana iraza ngo arayemeza niko abantu amadini menshi cyane yiteguye ngo
azemeza Yesu nyine ngo bari kwitegura bari kwiyeza ari ku munsi Yesu yaje nabo baziruka baziruka n'ibyo muri njye avuze ngo bazatinya guhinguka imbere ngo bazahinduka ubwoba busa n'ukwiyambura iyo myambaro mibi ya myambaro y'ubushwambagara idini rimaze imyaka n'imyaka ritwigisha ngo uyambura iyo myambaro mibi Yesu akwambike iye yuko kwambara imyenda rero y'ubukwe ya Yesu Kristo nibwo butumwa bwiza k'ubutumwa bwiza byo gute butwambika gukina ko kw'Imana uwitwa Kayini ajya kurimbuka aba ntago bazi ikintu yazize diriya turu yatanze yavuye mu gitaka igitaka rivuga mu mubiri wa umubiri kandi umubiri wavumwe n'ugukena ko kuyatanze ariko Abeli atanga iki atanga intama kugenda kugeza n'uyu munsi iyo Pawulo avuze mu Efeso 4 umurongo wa 6 na Efeso 4 uhereye wa 4 kugeza wa 6 gutyo ngo hariho kwizera kumwe avuga ni ukwizera kugwesha gukena ko kw'Imana niko kwizera Adamu yahawe ararokoka niko kwizera kwa Adamu niko kwa Abeli ya ntama Mose yabwiye gutanga yashonjaga kwizera kuko impamvu intama yapfaga kwari kugira ngo umuntu abarweho ubuzenenge bw'intama ari shusho gukenduka kw'Imana hanyuma bigende bite hanyuma umuntu agiye gute akariko ku rupfu ngira ngo hari umumateka hari umugabo umwe witwa Martin Luteri ni umupadiri wari umudage hanyuma uwo mupadiri w'umudage rimwe muri sisteme yabo bari bararuhijwe n'ibintu bikomeye cyane ngo byo ku bya indulgencia nero ngo byo guhora basemba baze buri munsi hanyuma ngo nini bajyaga barya nyine kugira ngo bicubye irari rya kamere n'ibintu byatsi byaruraga ariko ngo rimwe rwose yarushye yagiye gusaba penitensia ari kuzamuka esikariye yavuye mu budage ari i Roma ngo yumva ijwi rimubwira ngo nasome abaroma rimwe 17 asumye ngasanga aravuga ngo hari ugukenera ko kw'Imana kwa Yeshu bambe ngo ubutumwa bwiza ngo muri bwo nimo gukenera ko kw'Imana guhishuka gukenera ko kuva ku Mana guhishuka nibwo ubutumwa bwiza ngira ngo niho nibwo yavuye aho ngaho umucyo umumurikiye na n'uwo munsi ni we watanze umucyo mu kinyejana cya 17 nubwo Satani yaje gushuka abantu bamwitire b'abaporoso bakabarongiye bakajya gute bakiyambika ibicucu byabo kandi bitirirwa ngo riteri rimwe na rimwe mbega basubiye muri bya bindi bya bicucu bya mbere bimwe Martin yahunze abamwitirirwa umunsi n'iryo bambaye niko bimeze urumva taragahinda bavandimwe rero ubutumwa bwizi rero bushishura gukiranuka kw'Imana somera Baroma 3:21 ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamye komeza niko gukiranuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari ntatandukaniro kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo Pastor ikintu kiye kintangaza ku kikanambabaza kwiyumva abantu bigisha yumva abantu bita ba potri n'aba pasteri n'aba bishop n'abakina bake kumva bireshyira kuri bibiri kumva barimwe na rimwe araho birefera ku bintu bya ba Paulo kuki batigisha ubutumwa Paulo yabwirizaga icyo kibazo kirakomeye urabategewe ngo dore Paulo ngo ajya kwimika abashumba ngo gukina gukira ngo barasenga ngo umuka wera ngo gukina gutya kuki abantu bitira bibiliya mukiyitirira Paulo mukiyitirira Yesu mukitirira intumwa za Yesu Kristo mukabumbura biriya hanyuma byarangira ubutumwa bigishaga bukaba nta muhuriye nyine Satani yamana y'iki gihe bashyiraho ikintu ikabatwikira bakita ngo nitoro ry'Imana ariko byarangiza ugasanga ntacyo umupfana na Paulo ariko Yesu yavuze ngo zabihakana zabwa ati rero bari muri ko muvuga ngo mwami mukamwatura mukatura ngo Yesu ngo kwatura Yesu nka n'umukiza ari ikindi France ujye bona abantu baba ngo mugiye rwose ngo nakire Yesu nka n'umukiza ugana n'umuntu ngo se ngo waramwatuye ngo Yesu nka n'umukiza ubu ndabira byavuye he biri ya nyine nibyo byose nkuko twagiye tubivuga hari ukuntu Satani ahindura Bibiliya akayigoreka
Ijuko ngo muri bya abantu bavuga ngo mwakiye isimwe mu kizera. Iyo jambo ngo nimuze ngo mwakiye isimwe mu kizera. Ano biba arya birahari. Ntaho biba biriye. Ahantu babikura na mvuga ngo umuntu yizeza umutima mu maro bicuba. Akizeza. Ariko ibyasonse nyine. Ku mutima ariho umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka. Abayaroma 10:10 umutima we n'umuntu yizeza akabarwaho kujya gutegukiranuka hanyuma akatuza akanwa ese yatuza iki yatura yuko ari uwera nyine yatuka gukenuka afite abati Kristo yenda si cyako bwanje hanyuma njye mbinuka gukenuka kw'Imana umuntu yizeza umutima kandi kura kwizera kujya umuntu yizeza umutima abarwa gukenuka n'urugendo rurerure bisango wigishwe ushyira hasi gukenuka kwawe umbere nka Paul uvuga ngo kubyo gukenuka kuzana amategeko n'inyagamugayo gukenuka kwanje kuva ku mategeko nagukize hasi none ubu rero sasa rero mboneka ko ndi muri Kristo ntafite ukundi gukenuka kuzana amategeko yarimo yatura kwizera kwe rero umuntu mbega hari impinduka zari zabaye muri we iyo maze guhinduka kame nkuko natwe turi kubyatura biro automatique byo ngibyo ubutumwa bwiza bwuhindure byanze bikunze rero ubutumwa bwiza nibyo Paul bavugaga ngo hariho kundi gukena ko kw'Imana kwa Yeshua kudaheshwa n'amategeko umuntu wese wizeye Kristo ngo niko gukenuka kw'Imana bavandimwe ibaze nawe satani umugome satani ga numugome satani areba muri jimeriye agasanga abantu bose bakiriye gukenuka kw'Imana bahita basa nk'Imana satani akababuza urubyaro yafata ubusa akababuza urubyaro rero satana bati sase mugomeze muririmbe ariko muri abana banje muri abanyabyaha yego uwe pasteli ube bishop ariko uri umunyabyaha kuko igihe cyose utarakira gukenuka kw'Imana ntuba witwuwera mu maso y'Imana siko se benshi abaha ibintu bikomeye akabaha Imana akabaha buri kintu cyose ubundi satani ngo bagumaho satani ntabuza abantu gusenga satani ntabuza abantu gusenga satani ntabuza abantu rwose guhabwa inshingano nta kubuza kubatiza no kubatizwa nta kubuza kwitwa bishop nta kubuza kuba potre kandi mu masengesho gusubiza ariko ikina guhisha n'uburyo wamenye ubutumwa bwiza kuko umenye ubutumwa bwiza uravuka ukaba umwana w'Imana kandi apotre rwose nkubwiza kuri nawe bishop ikimenyetso cy'uko utari cy'uko nyine utarahura n'ubutumwa bwiza nuko cyo umunyabyaha n'ubundi nicyo na kiriya gisobanuro cy'ubutumwa bwiza bivuga niba ari ukubabarirwa ibyaha iyo wakiriye izo mbabazi gukomeza kwitwa umunyabyaha. Erega abantu babyumve neza. Icyaha cya Adamu amaze kwamburwa ubwiza yayambaye. Yego. Yambara ubusa. Buriya busa nibwo bwitwa icyaha. So rero buriya busa yambaye aribwo busa bw'icyaha aribwo abantu bagerageza kujya gute kwambika ubucucuro bwishi cyane. Sibyo kugira ngo kujya ubwambike kwabiko nta muntu n'umugize ubwambika mu byukuri no mu sendo cyakira bara twavuze ba kane na bambe ba bere na bande bande yari ishusho kuko icyacyo cyari kigari ngo byasaga nko gutwikirirwa ariko icyo Kristo yakoze we ni uguhinduka byasabye Kristo kuza hinduka icyaku bwacu yitwa umunyabyaha kujana nta cyayakoze natwe muri we noneho yagutse duhinduka gukiranuka kw'Imana bivuze ngo wa muntu wacu w'imbere ni w'imbere kuvuga wari wambaye ubusa Kristo yamwambitse gukiranuka kw'Imana mu maso y'Imana yitwa uwera kandi umuntu wambaye gukiranuka kw'Imana ahita ahinduka uwera nk'Imana uwo muntu akurwaho urubanza rw'iteka ryose muri iyi si nubwo bari mu isi ariko si uwizi uyu muntu ntabwo azacirwa ku iteka bavandimwe ibi bintu birasobanutse ahubwo bibana neza iki impamvu bikomeye ni sisiteme tumazemo imyaka n'imyaka cyane cyane sisiteme yitiwe ngo ni ya gikristo kandi itari ukuri ntabwo twatinda hano rero ntibazagushuke muca kenge kuko reka mbabwire ibintu twubatse uko bingana kose imbaraga byabifite uburyo byaragutse mu isi ariko bidashingiye ku butumwa bwiza bavanimwe ibyo bintu uretse ko bije kuridagurika bije kurimbuka kuko Imana yavuze ngo iraje inyeganyeze ibyo byose bifite umusingi mubi birimbuke kandi kurimbuka ni inyungu z'Imana kugira ngo Satani arekure abantu hanyuma njye gute Imana ibona urubyaro birababaje kabisa ubundi mujye mwigisha mu byukuri mwigisha abantu kuba abana beza ni byiza cyane ibyo mwigisha abantu kuba imfura mwigisha abantu umuco mwiza erega hari ingeso nziza bibiliya yigisha abana b'Imana nabyo hari ingeso nziza hari no gukenuka gukora imirimo myiza muri rusange ibyo ni byiza cyane ahubwo na bibiliya irabirecommendinga yuko tuba abana beza mu muryango mu itorero muri sosiyete he hose atandukanye ariko
ibyo bintu kubyita gakiza kandi abantu bataravuga kabiri batarako no gutuma bizango babyare naka gakomeye cyane rero kuva uyu munsi numva abantu bose bavuga Yesu mu Yesu mureke ibyaha mukirano mugire gute ngo twaje mwivuga butumwa ngo twaje muri cahuti ngo bije yacu ngo uyu mwaka ngo kuzazana abantu ngo kuri Yesu ngizana na miliyoni rero ngo ntandi hano ngo heza wo gushora ngo nugusho mu bwami bw'Imana ukanjye gufata amafaranga yawe ukayashora mu bintu byande bigiye kurusha kugira abantu he ikuzimu ukwese ravuze ngo birirwa bazira mu misozi kugira ngo bahindure umuntu ku yoboka idini ryabo mwijyari yobotse arusha kumwe na ugihe no mu ishure byiri ishure byiri bivuze ngo hari ibintu muri kushyira mu buzima bwanyu muri gutangamo umutunzi bwanyu kandi atari ubutumwa bwiza mwicare abayobozi b'amadini mu Rwanda mwicare mwa bakristo mwe mu ginama n'abayobozi b'amadini muvuge ngo turi kuvuga ubutumwa bwiza ese twaravutse turi guhindura abantu gukiranuka kw'Imana Imana ikababyarika mu rubyaro hanyuma nyuma nyine bakarerwa Imana atanze impano zo pastoro n'ubushumba n'iki kugira ngo abantu barerwe bavutse batabibyigenge batabibirara ariko bavutse tumabwiza bwa babyaye rero ibintu nibisobanuke nibisobanuke bisobanuke bisobanuke kandi azabisohoza reka twe kuvuga menshi amasomo muyagure namwe kuko jase kwa kubahumura kugira ngo mutagomeza kwitiranya ubutumwa bwiza bwa Kristo abefesi 1:13 bavuga ngo ni ubutumwa bwiza bw'agakiza ni ubutumwa bwiza bwa Kristo rero bitandukanye rero n'ibindi byigishwa kuvuga ngo ndumuvuga ubutumwa bwiza ndumuvuga ubutumwa bwiza turi kuvuga ubutumwa bwiza twaje kuvuga ubutumwa mu butayu ubuvumo mu biterane no ubutumwa bwiza bw'ishuru uburyo twagizwe abakiranutsi mu Mana uburyo twabakiranutsi mu Mana Imana ikaba mu byaro tukava kwa Satani tukaza muri Kristo Yesu rero mugubwe neza abana b'Imana abagenda family ntacyo muzabura Imana duhe byose natwe tuzabaha mu izina rya Yesu Kristo amen amen amen. Abari muri Kristo Yesu ubu dufite amahoro yuko tutazacirwa urupfu rw'iteka na mba dufite ibyiringiro by'ubuzima bushya bw'iteka n'iteka ryose kuko yatubereye ubuturo bwiza ni nawe buhungiro n'imbaraga zacu none ubu turakomeye abari muri Kristo Yesu ubu dufite amahoro abari muri Kristo Yesu ubu dufite amahoro yuko tutazacirwa urupfu rw'iteka dufite ibyiringiro by'ubuzima bushya
babiri kuguru kundani babazi zawe watugiriye mwami Yesu yaradukunze aduhindura wera none twaratize kandi tabitewe n'imirimo twakoze isari babazi dukesha umuremyi Yesu yadukunze kemera gutungura umwana w'umuntu yaratuneshereje tuza aho mu munezero n'ibyishimo byuzuye Shirishwe Ajizwa wa namuru